Arega wowe uri umugore mwiza sha, keya zawe nukuri zituma nsiga umugore wanjye mu busaswa nkaza shu. Umubiri wawe unyerera nkwa rusake, nukuri nukuri umubiri wawe unepa nkwa mama kidendepe. Koko se mbega wowe uzi ko uri gutuma nigirira isoni? Gusura umugabo mwiza w'iboga ari kabisa kabisa, undutira umugabo wanjye, kuko wowe ungereza ku ngingo, naho kari akagabo wagira ngo bagateye ipasi. Ngaho nyumvira kweri, umva aho nawe urakabije kabisa. Ntabwo umugabo wawe bamuteye ipasi, ubu se urabona ari kindusha umugabo wawe? Umugabo wawe ni umwana mwiza pe. Gusa rero nubwo umugabo wawe ari inshuti yanjye, aramutse amenye ko muri rumugore yampitana. Reka reka, sigaho witinya kariya kagabo, burya ni n'akaremba, ntacyo gashoboye mu buriri. Nuko ukabona kuzuyemo ubupantaro ukagira ngo hari icyo gashoboyesha, buriya ni kamafene kabisa. Umugabo wawe arambabaje nukuri, tujya duhura akansengerera azi ngo ndi inshuti ye, ariko niyihangane kuko ntari njye wamugiriye inama ngo ashake ikizungerezi nkawe kabisa. Wowe uri ikizubazuba, uri gitonore, uri gishogogo, ndakurahiye kabisa. Ariko nawe rero burya abagabo mugira akarimi karyohereye kabisa. Ahubwo umugore wawe mumeranye mute kumusiga muri ugo ukazakunyirebera? Reka wimbaza ibya kiriya kigore, ubu umugore unshishikaje ni wowe kuko unterifemba kabisa. Kiriya kigore kiranuka cyane, ndetse n'amaga yatangiye kugera mu matako. Yewe uriya ntamugore umurimo pe. Ndumva bikomeje kugorana kabisa. Gusa uyu mudahe utangiye kungeramo, gira umaremo turebe uko tujya kwigenza. Si ubusheri turarenga aha koko, reka twirarire aha twaka icyumba bitarogi, ubundi bwo ngukwa kwa nyirizemo. Ariko rero iyo mvugo gukwakwanya ivugitse nabi pe, uzashake indi mvugo wajya ukoresha chéri. Icya mbere ni ukumenya icyo nshatse kuvuga shushu mutima mbotema, urakabura icyago kabisa. Ubu ngiye kukuraraho akagabo kawe kasamye nk'igitebo cya Suzana kweri, burya ko kabagabo turarya imbwa zikishyura. Ibyo tubyihorere, ahubwo tugende unkubitire kuri ka kandi, ndumva ubushagarira bumereye nabi kabisa. Uravuga ukuri rwose, tugende nga kande kande kuko ku mugoroba mfite gahunda ikomeye cyane. Nasanga ugiye kureba undi mugore, bivuze ngo ngewe wampaze kabisa, reka nigendere pe. Ubu se koko wari ugiye? Narinzi kuri gutebya kabisa, ariko mbere yo gufata umwanzuro ujye ubanza gusobanuza. Narigiye nyine, none se uzi ngo nari ndagaruka iyo utanyiruka inyuma? Ngaho rero nsobanurira iyo gahunda ufite nimugoroba. Gahunda mfite nuko nimugoroba ndakurikirana video zo kuri channel yitwa Ku Nkombe TV, maze nkakora subscribe na like.